Ese ujya wibaza impamvu upostinga kuri sitati yawe wareba ifoto ushyizeho nawe ikagutera isoni? Simvuze ko iyo foto uba ushyizeho ari mbi, ahubwo impamvu igaragara mu gihe wayipostinze ukabona iri kugaragara nk'iyiri mu mwijima, ukabona ntigaragara neza. Ibyo bintu ujya ubibona nawe? Ndaje nkwereka uburyo ubikemura n'impamvu ibitera. Kikoro ninjira muri WhatsApp yawe, numara kuyinjiramo murabona iyi ni WhatsApp yanjye, numara kuyinjiramo urahita ureba nyine urugero ngiye kubibasobanura neza kugira ngo mubashe kubyumva. So uraza kuri WhatsApp yawe wakiriyetinze ahantu wenda uzajya ushyira nyine ibintu ushaka gupostinga cyangwa se ushaka gushyira kuri sitati yawe, yaba video yaba amafoto ushaka gushyira nyine kuri sitati yawe kugira ngo bize kuza bigaragara neza. So ngiye kukwereka rero uburyo ubigenza. Njyewe na creatinze group hano muri kuyibona yanditseho my platform, niyo na creatinze. So niyo nshaka kugira ngo mbigishirizeho, ndazanye kandeho. So murabona yuko ibingibi ari byo nyine mba nashatse gupostinga. So nimara kuyikandaho rero ndaza hano, hano muri aka kantu nyine. Sinzi wenda ushobora kuba ukoresha iPhone katari hano cyangwa se kari n'ahandi, ushobora no gukanda hano wenda ushaka nko kwifotora ifoto ukayishyira ukayifotorera hano, biterwa n'uko ubishaka. So niba atari muri gare uraza ugakandeho, numara kugakandaho ugahita kakugeza muri gare n'ubundi nk'ibisanzwe, ugahita uhakanda. So uza kureba ahantu ufite amavideo. So njyewe rero nahisemo gupostinga akangaka, niko nahisemo gupostinga. So ugakandaho. So iyo umaze kugakandaho rero ikiba gisigaye ureba hano hejuru handitse kandi mamabereke hano handitse head d ni uburyo bwa nyine ifoto ikazigaragara iki ikazigaragara mu buryo buri HD, nicyo bishatse kuvuga. Ukahakanda. So iyo umaze kuhakanda rero baguha utu tuntu tubiri. So wowe rero ukura wabigenzaga ugahita uyipostinga ikaza itagaragara, yazaga iri muri ubu buryo bwa standard quality. Noneho hano urabona handitse HD quality, urabona ko bitandukanye biterwa n'uburyo ushaka kuyipostingamo, yaba ifoto yaba video n'uburyo ushaka kuyipostingamo. So buri munsi rero buruko ugiye kuyipostinga, uburyo bwa mbere TikTok iguhamo yaba kuri iPhone ya cyangwa se yaba ku zindi telefone ukoresha sinzizi, iguha uburyo bwa standard quality, nibwo buryo ihita ikuzanira bworoshye. So we rero iyo ushaka kugira ngo igaragare neza bitewe nk'uko ubyifuza, uza hano handitse HD. Murabona ko aka kantu aka ka ikoni karimo hano k'ubururu karimo hano. So uraza rero ukagashyira hehe, ukagashyira hariya muri HD. Urabona ko bahise batwereka ati video yawe yamaze gusettingwa, hehe yamaze gusettingwa muri HD. Murabona ko hano bahise baduha akavi, bahise batuvivura batubwira ko video yacu yamaze gusettingwa muri HD. Ubu noneho icyo tugiye gukurikizaho, tugiye guhita tuyishyira hariya muri ntuza. Ubu nibwo buryo bwa mbere ubasha gukoresha kugira ngo uyishyire hariya. So noneho turaza hano kuri utu tuntu, kuri aka gafureshi kankabereke kugira ngo mukabone. Uraza hano kuri aka gafureshi kano kareba hirya. Ubu hehe no kongera gupostinga ifoto ikaza igaragara nk'irimo intuza. So urahita ukanda hano kuri sitati hanyuma uhita postinga. Sinzi niba urategereza gatoya nyine buriya ibitarajya, usuka dusubira inyuma hano ibitarajyaho. Murabona ko ikiri send. So iracyari send nk'uko muri kubibona hariya ibitarajyaho. Urategereza gatoya n'udusegonda dukeya biterwa na internet, ufite internet yihuta andeni bita bikunda. Internet murabizi turi gukoresha ntabwo iri kwihuta nk'ibisanzwe. So nkwibutsa neza yuko niba utarakora subscribe kuri iyi channel, nyamuneka utuntu tw'ingenzi, utuntu ukeneye mu buzima bwawe, utuntu ukeneye kumenya muri wowe uzajya utumenyera hano kuri iyi channel. Icyo usabwa rero nta kindi
no gukandiyo subscribe uri kureba aho ngaho hanyuma ukibuka no gukora iki no gukora ku nzogera na share irakenewe kugira ngo amakuru nkaya kuko hari abantu benshi baba batayazi nabo babashe kugira gute babashe kuyamenya so urabona ko video yacu yamaze kuba iki yamaze kuba just now yamaze kujyaho yamaze kugeraho muri kubibona neza cyane so ninza nkayikandaho rero murabona ni video igaragara neza naona ni video igaragara neza cyane rwose iri mu buryo bwiza bugaragara neza pana bwa bundi wajya gupostinga nk'ubu wasoma amagambo ntagaragare bitewe n'uburyo wayishyizeho so uburyo rero burafasha n'uburyo bwiza bwo kugaragaza stati yawe neza ukajya postinga video yawe ikagaragara neza pana irimo bya bintu by'imibu by'ibintu utamenye ukuntu bisa ugasanga ukizeho nk'ifoto nawe ubwa uri kuyireba ikagutera isoni bitewe n'ukuntu isa ugatekereza kuyisiba so ibyo rero si byo by'ingenzi nukora bira bintu nakweretse mbere bizajya bigufasha neza kugira ngo video yawe nuyishyiraho cyangwa ifoto yawe cyangwa se n'ikindi ushaka gupostinga kuri stati yawe kize kigaragara mu buryo buri HD cyangwa HD nkuko nabiberetse so ndabashimiye abantu mukomeje kunyereka ko munkurikire mukora subscribe muri abantu bagaciro cyo muri kuyikorera nicyo nanjye nzajya mbaha kandi mbikwiye ku mutima nzajya nkora cyane nkuko namwe mubinyereka ko muri gukora cyane kugira ngo twunguke ubumenyi tugiraho tugera tube umuryango mugari tufatanye dufashanye tumenye ibyo tutari tuzi ndabashimiye thank you god bless you kandi ndabakunda mbawuza ku mutima ciao wibuke gukora subscribe turasubira muri video ikurikira.